We Kabuga yapfuye cyane. Bigaragara ko afite ikibazo. Tubigenze. Njyana kwa muganga si ikibazo, ni gahunda ufite yihutirwa. Ariko cya mbere ni umuntu, none se twabigira gute ko basigaye? Tukigendera tukamutanga, n'ubundi aba ngaba ari igihe usanga aribo bateza ibibazo. Oya, icya mbere ni umuntu, reka tumutware. Ese tumutabare gute utamuzi? Ni ubwa mbere tumusanze Utabara hano. umuntu uzi, utabara umuntu uzi gusa. Nimba kuba kirimo umwuka dushobora kumujyana kwa muganga. None se ko None ubwo nahumeka. Ni muzima ntiyashobora. Ubu niyiwereje niyo wasanga ari ya magini. Oya. None se ko mutaza ngo tugende, byagenze gute? Mumuzane uko byagenda kose, mumuzane. Umva, boss ari gushaka kugira ngo tujyane umuntu, tumujyane mu modoka, kandi ntabwo tumuzi. Nese yapfuye, yarwaye, bimeze gute? Oya, Ni uko afite uko ikibazo. mubona. Uko byagenda kose mumuzane. Ah, ni Ni muzima. muzima we. Mumuzane. Yewe, reka duterure hano. Umva se, rero reka nigenerure aha ngaha, gira uterure hariya hirya nyuma. We kada, reka njye mbara igihe uterura hano yewe. Oya, reka nterure hano. Nuko dukunda ibibero byiza agiye mu. Oya, reka njye nterure mbara igihe uterura hano rwose. Fata ukuguru kumwe, nanjye fata ukundi. Ntacyo, noneho ndebe uko biragenda. Ese turamukurura? Nyine tumukurure. Genda uterure hariya haruguru. Ndaterute ukamaze nkubwira n'ikindi gihe wowe ukunda kuzana ibintu Ariko ibintu by'imisozi, by'imisozi. wajya umenya kuri shoferi. Ese ndi shoferi? Mu ngibi birimo ubushoferi? Ndaterura Iyi ngiyi ni aha. catégorie se? Maze Iki ni ikizami cyo gukora kandi umunsi umwe catégorie. wagenzi ari gushyiramo. Uzarinshyiramo. Ujye umenya akazi kawe ni ugutwara, ntabwo ari guterura imizigo. Uri kubyumva? Ngo terura imizigo nyine, we wa mukarani, uri umukarani se? Iyi ni imizigo, urabona hano hari ubukarani buhari. Fata hariya haruguru cyangwa ubyihorere. Urahafata cyangwa ntabwo wahafata? Mu by'ukuri mbyihorere mubi. Urahafata cyangwa ntabwo wahafata? Ntaho mfata, fata hariya haruguru. Wabonetse se ko mwiterurira? Ariko se uyu mugabo ameze ate? Ko njye mwiterurira. Aha ye, ngaha ki. Fata neza se. Afatwa we, terura se, ko utaterura so, terura ki, ntazagira ngo wenda ngo ni reka ngukingure. Ah. Yagezemo, yishyiremo ye, sawa. Ariko se wajya wubaha wa mugabo, wagiye wubaha? Kuba ushoboye udashobotse ntacyo biba bimaze. Hanyuma Yes. Uwo mukobwa muhite mumuzana mu nzu, hanyuma bamushyire mu cyumba cy'abashyitsi, babe bamwitaho, ubundi turaza gutegura izindi gahunda zo kumujyana kwa muganga, sibyo? Nta kibazo, boss. Do it quick. Sawa. Se Mbere yuko duterura uyu mukobwa. Reka tumuterure nyine, tukore ibyo bose atubwiye. None se ushaka kumuterura ko mbona no kwihuta cyane? Ese ntamuterura? Gasopo. Ako gasopo mpande gasopo. Uyu nguyu ni mushiki wanjye. Mushiki wawe twatoraguye mu nzira se? Mwatoraguye mu nzira nuko naza kwibwira boss burangiye ni mushiki wanjye wamugenga we. Utajya kumufata kuri ku mukono no ku kibero, nahita nkumaramo umwuka, uri kumva? Ariko se umva, reka mubwire. Uyu nibiba ngo ufate no ku matwi. Umva nyine, uri bodyguard, ndi driver. None gutwara imodoka no kuba bodyguard bihuriye? Okay, it's okay. Bodyguard. Nimba wewe, okay, nimba wigize wowe, nimba wigize uw'imizigo, nimba wigize nyine Sawa nyine, bindekere, bindekere. Aho ukomeza wikorera imizigo yawe. Vuba mumfashe nyine. Ese ndamugufata? Okay, nta kibazo. Uza aho ugomba gufata. Ariko hehe? Urahazi, ku matwi cyangwa ku misatsi we. Ese wamwikoreyeje wenyine? Kandi umunsi umwe uzambona. Ngaho ikorere da wagize ngo ni izindi mana mashiki wawe. Mushiki wanjye, fata hano hejuru, fata hejuru, sibyo ufatishwa ukafatwa n'umiriwe. Oya, nta kibazo. Oya, none se mu by'ukuri uri gufata? Buretse gatoya nyaba. Fata hano. Dore amavi utamukobora. Ako se ni umuzigo w'ibirayi? Ni uyu, urabona ari umuzigo w'ibirayi? Ako se uyu urabona ari umuzigo w'ibirayi? Ako uri gufata neza. Ariko se kandi umunsi ubundi nzakwemeza, nzakwemeza. Ako se koko mukabyara uyu mu bodyguard, uyu bodyguard wa boss arenda kuzankuramo umwuka. Nene gukuramo umwuka. Nyine muhora mushwana mwese muzibe. Abusha uyu mu bodyguard njyewe rwose muzamwirukane rwose. Dore umwana w'umukobwa, uyu mwana w'umukobwa n'uyu nguyu. Wakigoye. Umwana w'umukobwa n'uyu nguyu. None mabuja kiri kuzifata hara ku bibero. Kiri gufata ku bibero none kiri. Wajya ukakumvugiramo we. Patoro ntabwo. Ntabwo nababujije kumvugiramo, ndi kubabaza ngo uyu mukobwa bimeze gute, mumujyanye he? Kandi boss yaratubwiye ngo tumujyane mu rugo ngo mumwiteho. Uyu mukobwa ararwaye. Uri kumva? Nuwahe nuwa kwande ni mwene. Ararwaye, urabibaza boss kuko katumuzanye kugira ngo aturebe ukuntu. Iyi ni ambulance. Ntabwo ari ambulance, ni imodoka ya boss. Hari ani mu bitaro? Nese boss yatubwiye tukako ashaka kumushyira mu nzu ngo aruhuke. Umva rero ngende ukumva muri kungura wajya ukabwira boss akaza akabwira akemeza. Wajya urega mabusha aravuga nawe ukavuga. Reka maze nkubwire. Kandi burananiranye. Wowe se urasize ntuvuze si base nawe. Muceceke mbanze mbabwire umwanzuro wanjye. Boss noneho umva mugende mubwire sobuje ko nanze ko uyu mukobwa ngerera mu nzu. Uyu se ni umugore wa kabiri azanye wo kunsimbura, noneho tubimenye. Ese mabuje ntabwo ari umugore. Aho ujya bakanza gatoya. Uyu ntabwo ari umugore. Murafunga ibikiza. Namvire mu modoka y'umugabo. Kandi yaguye igihumure. Yaguye igihumure. Nyine mushake ambulance imufate mujyane kwa muganga. Ishize boss yaratubwiye ngo tumujyanemo haramo imbere mabuje. Aha se ni mu bitaro. Tuje rwose. Ntabwo patora ari umushurashuzi. Wewe ntabwo umwana w'umuziga bajya hariko. None ngende mbwire boss ko wawanze kugira ngo byakorwa. Reka njye kumwirebera niba mwanze kujya umva wowe. Genda ubwire boss wawe ko nabyanze. Nabyanze. Ako mabuje ni gute ubundi boss ambwira ngo fata umuzigo mujyane hariya ni umemba ntago ari wowe. Wangize ukaza umbwira ngo uyu nawe ni wowe ni uguhemba ntago we urugo ni umugore. Please urugo ni umugore uzana bimenye neza. Jesu ibyo ngibyo by'abagore ngewe ngewe nibyo nje nshaka hanga. Sobona ko tukuri mu kwezi kumwe nta nuko uzaguhemba kugira ngo umenye neza. Burya mu ndimi deni nandi nayo nzabona. Chinkoni zamba nyabona. Ariko rero ndumva ngewe boss yakiyizira. Genda umubwire. Oya aho ubundi rwose umwana w'umukobwa. We wimbwira umwana w'umukobwa urumva mumujyane iwanyu bazi. Mumujyane iwanyu Rubengera urumva neza. Rubengera se koko iwanyu kwivuka. Mumuhe isamba hinge arakira yewe ngo usurabona umukobwa arwaye iki? Nyaboneka aho utamuhuhura nyaboneka. Ariko se mabuja wajya uba umuntu koko wajya uba umuntu. Oya ngiye aha. Nyamuko. Uyu mukobwa yamwe y'urumogi. Ho kada twasanze yaguye igihumure mu muhanda tubura rero amahitamo turavuga tuti. Nyamuko. Yewe. Yagagaye. Yagagaye. Ndagiye. Ugiye hese mama? Ndagiye ngiye kubwira boss ko nabyanze niba ari boss wanyu niba ari ibiki ngiye ntabwo ari boss wanyu. Njyewe umva nta mugore nshaka hariya mu cyumba cy'abashyitsi umugore none umukobwa usuko ngo umugore. Yesu. None se bo bose baramwanze.